Nivuge ngo nabikira maraho ku kabeza wanze gutahara bizi. Tubanje kubasuhuza bakunze bakubwacu TV kuko mumenyereye rero twabamenyereye ko tuzatubazanira ibyiza byinshi kandi bitandukanye. Nanone kandi twatembereye twabwiye kumanuza nyamasheke tuzabazanira byinshi kandi byiza. Kakanya rero kumubirozi turi kumwe hano n'umwana dukunda cyane kandi w'umustari wamamaye ngo ni icyamamare koko witwa Fabrice. Turagira ngo tubanze tumwakire kuri mikorofone za kubwacu TV. Fabrice amakuru meze ute? Meze neza. Navuga wa mustari sivuga cya gishaza. Navuga wa mustari utangira mituweli amatara ku mihanda koreza abanyarwanda koreza inyamuturage zigera kuri bose akicu nawe stazi ubuntu we musaza ni Paul Kagame. Ok, noneho se Fabrice muri Nyamasheke ni ahantu ukunda cyane? Yes, ku karere. Ku karere isoko rishaje. Isoko rishaje? Wakundira iki? Kandi nawe nahangiye ndimo ndavuga musa ngo na mama Nyamasheke ari cyo turusha i Kigali. Kihe se Fabri? Ino si Kigali hari indugu zihabwa hari ingango se zihabwa turuka ko tuzi basa. Fabri ni byo byonyine se? Iyo Nyamasheke turahinga tukaza tukajya muri za Kigali. Kigali naho barahinga Fabri ntumbe? Ariko ibyo bahinga ntabwo ari n'ibyo natwe duhinga. Ibiki no bahinga Kigali badahinga? Nyine ku muntu uzajya i Kigali akava arahinga ihanika atajyangisha cyangwa ashyira umuntu w'i Kigali kuko nyine izina ryacu Nyamasheke ibera igishake nyine. Uvuga ngo Nyamasheke ni iwabo w'ibisheke? Nyamasheke ni iwabo w'ibisheke. Urabivuze neza neza abantu bose babimenye. Iyo kuko nta muntu ushobora kuza ino ngo agende agera i Kigali atari yagura igisheke kandi Kigali ni Nyamasheke. Ubona abantu benshi handi wavuze heza ku buhinga bakunze kugura ibigori Fabri n'imbuto. Ubona bakunda kugura ibigori n'imbuto batajya bagura ibisheke. Atari njye ishuri bategeka. Ariko iyo ugiye i Kigali buri gihe ugura igisheke? Uruzi najya kwivuna ngo ngiye kurwara igisheke nshyira muri Kigali. Si uvuze gute ko ari byo turusha i Kigali kandi wumva nawe utajya ubijyana? Nabikira Mariya kukabeza nze gutahara abizi. Azi iki Fabri?